Kanonye mbaye ikaze ukomeje gukurikirana gahunda za Inkuru TV aho turebera hamwe amakuru arambuye amakuru atandukanye yavuzwe ibinyamakuru bigiye bitandukanye aho tugiye kureba hamwe uko umuganda w'u Rwanda ushobora gusabirwa kwandikwa mu Murage w'Isi. Abagize Inteko Ishinga Amategeko y'u Rwanda basabye ubutegetsi bw'igihugu kwandikisha umuganda w'u Rwanda kwandikisha umuganda w'u Rwanda mu Murage w'Isi. Reka nongeye mbibutse gukora subscribe kuri YouTube channel yanyu Inkuru TV aho tugiye kurebera hamwe uko umuganda w'u Rwanda ushobora gusabirwa kwandikwa mu Murage w'Isi. Abagize Inteko Ese ujya wibaza ahantu wakura amafoto meza, video zigezweho, live sound ndetse na live streaming? Igisubizo nta kindi ni Click Media. Iyi ni company y'abaprofessionel itanga services zirimo photography, video production, live sound, live streaming, content creation ndetse n'izindi services zitandukanye. Abanyeshuri bashaka stage nabo ntabwo twabibagiwe, mwadusanga hano muri Mike hafi ya Shike cyangwa ukatwandikira ku nimero zacu za WhatsApp arizo 0796202719. Ku bakoresha Instagram nabo ni Click Media cyangwa duhamagara kuri nimero zacu arizo 0796202719. Ku bakeneye ibisobanuro bihagije wagana Odd Photos. Click Media, capture the moment. Abagize Inteko Ishinga Amategeko y'u Rwanda basabye Minisitiri w'Ubutegetsi bw'Igihugu kwandikisha umuganda w'u Rwanda mu Murage w'Isi. Bavuze ko bakurikije uburyo akorwamo haba mu Rwanda ndetse no mu bigo by'amahanga nyize mu nzego z'umutekano ziba zagiye mu butumwa bw'amahoro. Uramutse utinzwe kwandikisha ari igitekerezo abandi bashobora kuzatwara u Rwanda. Byasabwe na Senateri Emmanuel Havugimana mu nama nyugurana bitekerezo Inteko Ishinga Amategeko yagiranye na Minaloc n'abafatanyabikorwa bayo kwishyirwa mu bikorwa bya politike y'igihugu y'Umuganda kuri uyu 31 Werurwe 2026. Asima uruhare umuganda ugira mu iterambere ry'igihugu aho yagize ati umuganda uri mateka yacu kandi wagize ikintu kinini ugeze ku gihugu cyacu. Ibi Senateri Havugimana bivuzeho ashingiye ku mubare yatanzwe na Minisitiri wa Minaloc Dominique Habimana. Ibikorwa byakozwe n'umuganda mu gihe cy'amezi 6 ashize, umuntu w'igiti yagira uruhare mu guhuza abantu haba mu Rwanda no mu mahanga. Yakomeje agira ati kubera ko umuganda ari ikintu gifite inkomoko mu Rwanda, nifuzaga ko twakwandikishwa Umurage w'Isi muri UNESCO. Ngira ngo urabona ingabo zacu muri Central Africa zirawukora. Ejo bundi mwumvise muri Jamaica baririmba bati umuganda. Narishimye cyane kumva ko abantu muri Jamaica ijambo umuganda barimenye bijyanye n'ukuntu rifite akamaro kandi rihuza abantu. Ugize ibyago bakamugeraho. Umuganda ni ikintu cyiza gikwiye kubungabungwa. Minisitiri Habimana yijeje inteko ko bigiye gusuzumwa bakareba nimba se uyu muganda koko wakandikishwa mu Murage w'Isi. Mu mezi 6 ashize gusa binyuze mu muganda hasanwe hakanahangwa imihanda ifite uburebure bureshya n'ibirometero 25,188, gusa n'inzozi barirwa mu 125,935, kubaka ubwiherero bungana na 46,354, kubaka inzira z'amazi zireshya n'ibirometero 63,971, utera ibiti birenga ibihumbi 40 n'ibindi. Nubwo umuganda ushimwa gutyo kandi urugare rwawo iterambere ry'igihugu rukaba udashidikanywaho, ariko abagize Inteko Ishinga Amategeko bagaragaje ko politike yawo igifite ibibazo birimo kuba udafite imitegurire ihamye ituma witabirwa na buri wese. Hakaba Kanonye mbashimire mwe ko mwakomeje gukurikirana gahunda za Inkuru TV mukajya turagezeho n'ayo makuru kandi gatangwa kandi. Ese ujya wibaza ahantu wakura amafoto meza, video zigezweho, live sound ndetse na live streaming? Igisubizo nta kindi ni Click Media. Iyi ni company y'abaprofessionel itanga services zirimo photography, video production, live sound, live streaming, content creation ndetse n'izindi services zitandukanye. Abanyeshuri bashaka stage nabo ntabwo twabibagiwe, mwadusanga hano muri Mike hafi ya Shike cyangwa ukatwandikira ku nimero zacu za WhatsApp arizo 0796202719. Ku bakoresha Instagram nabo ni Click Media cyangwa
waduhamagara kuri nimero zacu arizo 0796202219. ku bakeneye ibisobanuro bihagije wagana Odd Photos. Click Media, capture the moment.